Umugabo hafi y'umuryango w'inzu arategereje, bamufungurira, nuko umugore aratangara ati: "Eee, ko bitangaje, imyaka 10 yose, ego ko wabaga he? Reka ninjire ndakwinginze. Imyaka 10 yose, ubwo imyaka 10 wabaga hehe? Ntabwo bishoboka, igendere byararangiye, ndetse nababwiye ko wapfuye, ntabwo bishoboka. Wabwiye abana ko napfuye, ntabwo bishoboka rwose. Ntabwo byashoboka yuko ubwira abana ko napfuye kandi ndiho. Oya, ntabwo byashoboka, mbabarira, mfasha, ndakwinginze." Nuko agakinga ati: "Oya tegereza, chérie, bimeze bite? Uyu ni nde? Uyu muntu ashaka akazi ko gukora mu rugo, yego, akazi kameze gute? Ni ako gukora muri jardin. Chérie, muhe akazi, nanjye ndagiye ku kazi ndaje." Nuko akagenda aramubwira ati: "Bimeze bite? Winjije undi mugabo? None se chérie, nari kugira nte ko wari waragiye imyaka 10 yose? Ntabwo bishoboka. Wabwiye abana ko napfuye, none se wowe wagiye ugatinda? Ntabwo bishoboka. Wari kubabwira ko ndiho? Oya, ntabwo byashoboka, ngaho injira." Bukeye bwaho nuko abana baraseka, ise aratangara: "Ooo, yemwe ba, mumeze mute?" Nuko abana bakinisha imbwa ati: "Ariko urinde wowe? Urinde ye wa mugabo?" Umugabo araza ati: "Ooo, erega nkora muri jardin. Eee, ooo, ni byiza." Umugabo barataye, umwana ati amuhobe ati: "Igirayo wa cyana we, ubu mpohera mu biki?" Nuko aregera umugore, umugore biramubabaza, nuko ise w'abana abona ukuntu abana bafatwa arababara cyane, ati: "Jya mu nzu, genda ndaje." Umugabo biramubabaza, nuko abana banjye bafashwe. Nuko nijoro haba harageze, biramubabaza, abona ukuntu abana be bafashwe nabi, biramubabaza cyane, ajya aho abana baryamye, arangije arakingura ati: "Bana banjye, mumbabarire, namaze igihe kirekire ntari kumwe namwe, ndabinginze mumbabarire bana banjye, sinabashije kubitaho nk'umubyeyi, ni ukuri mumbabarire, mumbabarire bana banjye." Nuko birangiye arangije kugenda, aba araje arongera arasohoka, amajije gusohoka murabona umwana umwe ntabwo yari asinziriye, atumva umva atuzi n'ibindi se, uriya mugabo uzi ibintu yari ari kuvuga? Sha ntabwo byumvikana, yavugaga ibiki? Eee, biratangaje. Burakeye, umugore ari gutegura, abana bagiye ku ishuri, mbese mama bimeze bite? Bana banjye mwaramutse mute? Eee, yewe ukora muri jardin, meze ute ra? Eee, mama ati: "Mugende mugende mujye ku ishuri, dore amasaha yageze. Bye bye mama, bye nawe ukora jardin, bye." Nuko umudamu ati: "Ese wowe bimeze bite ko wiyegereza abana? Ntabwo nakubujije, jya kure y'abana banjye, ntuzongere kumvugishiriza abana." Ese bishoboka bite? Umugabo wenda barinjiye abona barashwanye. Eee, bimeze bite ra? Yewe yewe, ko mbona se bitameze neza, ni ibiki bihari? Ni ibisanzwe, ariko reka nkubaze, ubundi ko waje gukora muri jardin, ni gute usanzwe wita kuri uru rugo ra? Eee, utangiye gukunda umugore wanjye se? Eee, urumva wamukunze? Eee, wombwira wamukunze ute? Wamukundiye iki? Eee, mbwira se. Uriya ni umugore wanjye kandi ndamukunda. Wowe urashaka iki? Kora akazi kakuzanye, wite ku by'akazi kawe, ndakwiyamye ku mugore wanjye, ndakwiyamye, kora akazi kakuzanye. Uri kumva? Eee, nta birenze rega, twavuganaga bisanzwe. Eee, zana n'iyo pome. Ntuzongere kwita ku mugore wanjye, ndakwiyamye, kora akazi kakuzanye, urabeho kandi. Ubwo burakeye mu gitondo. Chérie, uri he? Uri he koko ko nakubuze? Uhora ubibize, ubwo urabona ibyo bintu bizagenda bite koko? Uhora umbeshya ngo uri mu kazi se? Eee, ese ko muhora muvugana nabi kandi warambwiye ko mukundana bimeze bite? Erega ndagukunda mugore wanjye, wowe ntabwo ubona ko ngukunda? Ese ntuzi yuko uri mama w'abana banjye? Ese bizagenda bite? Ese tuzahora tubihishe? Ese tuzahora tumeze gutya? Ndakwiyamye, va mu buzima bwanjye. Imyaka 10 yose wari uri hehe? Imyaka 10 yose mvaho, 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 mvira mu buzima, mvira mu buzima. Ndakwiyamye chérie, ndagukunda, ndagukunda cyane, ni ukuri ndagukunda, ndi mama w'abana bawe, nanjye rega ndagukunda, ariko ikibazo mfite undi mugabo. Oya, nta kibazo. Burakeye bari baryamye, bamaze kuryama. Oh, bwakeye! E, ibi ni ibiki nakoze? Ese ubu nakoze ibiki? Oya chérie, wikwicuza, ese uri umugore wanjye? Oh mama, ndagukunda Pucuri, mvaho ndakwiyamye, igirayo. Ntabwo nakubwiye ko ntabishaka, ariko nta kibi twakoze, nturi umugore wanjye se? Kereka nimba utanyemera waranyanze, waranyanze se memenye? Nuko burakeye, igihe abana bamuganiriza bamubaza ibibazo, ati ariko se bimeze bite? Ati harya ishyamba, ati gukora muri jardin wabyigiye ra? Eh, ah, baramubaza cyane, bamubaza ibibazo bishimye, wa mugabo arinjira no yasinze, nuko arangije ati toka mwabana mwe mugende, arabirukana, ababwira nabi, papa w'abana biramubabaza, biramubabaza cyane, ati we wa mujaridiniye we, ubundi wowe bite byawe sha? Ubundi akazi aka ni akazi, aka kazi kakuzanye hano reka nkubwire, uzi n'ibindi se? Ati uno mugore naramwinjiye reka buriya, naramwinjiye rwose, ariko mba mbona nta kigenda, ikindi bano bana be wapi, ariko nta kundi nabigira, none se umugabo w'igicucu wataye urugo, agata urugo imyaka 10 akaba ataragaruka, ariko ni akazi ke, ni akazi ke n'ubundi yararutaye, none n'uyu mugore nawe ngo reka reka ntibyavamo, ntibyavamo, hahahaha, urabona byavamo wowe? Kwinjira urugo rw'umuntu udahari, umugabo w'igicucu, apo yararutaye sha, dore ni imodoka yanjye, nkwereke na telefone ze, dore ngiyi, wayibonye sha, wayibonye, wayibonye, eee, nanjye ndayigukokora sha, nanjye ndagukokora, inkoko ye se, nuko wayibonye? Iriya modoka nziza se ni iyanjye, ni iyanjye. Umugabo biramurya, umugabo biramubabaza n'ukuntu ari we bari kuvuga, kandi akaba ari we warataye urugo, ariko muko yataye urugo ni ukuri ntabwo yigeze asezera umugore. Umugabo arazamutse, undi asigarana na telefone, ati nzakujyana kuri polisi shu, unyinjirire urugo. Buracya mu gitondo, umudamu yihebye, umudamu ababaye, ari kwibaza byinshi, ukuntu n'umugabo agenda akaba busy, ati chéri, bimeze bite ko mbona utameze neza? Ngo iki? Urayobewe se? Uyobewe yuko ugenda ukarabwa iyo? Mba nagiye gushaka icyo kurya. None se gushaka icyo kurya se na nijoro? Oya chéri, ni ngombwa gushaka akazi, tugashaka imibereho, none se ntabwo ari byo mukundwa? Si byo se? Ni ukuri niho mba nagiye, ntabwo bishoboka. Uhora umbeshya wowe ngo uba wagiye, oya sinkubeshya, oya rwose nibyo, ibyo mvuga ni ukuri, none se ndabeshya he? Oya ni ukuri sinkubeshya, mba nagiye mu kazi kandi urabizi ko turara dukora, ibyo nkubwira ni ukuri ntabwo nakubeshya, mba nyiri mu kazi. Arakomeza aramusobanurira uburyo aba ari mu kazi, ati ndagukunda, agira ati gerayo, umbeshya, uhora umbeshya. Umudamu biramubabaza, biramurya cyane, aba arasohotse. Akimara gusohoka akubitana na polisi, aratungurwa cyane uburyo polisi ihagaze imbere y'umuryango, ngo niko sha igihe wanyemeyeho waranyinjiriye mu rugo ndakwihorera, nza gukora muri jardin ibyo wambwiye byose, ese wari uzi ko ntazashyira hanze ibyawe sha? Umugore wanjye n'abana banjye warabatoteje igihe kirekire, none wari uzi ko nzaceceka se? Ubu uretse ibyawe byose byagiye hanze, ati ariko chéri sha wandengeye, sha wamfashije koko, ibyo byose wari ubizi chéri? None se wamfashije ntibamfunge, ko nzi ko ufite ubushobozi bwose, wamfashije ntibamfunge? Ntabwo bishoboka, genda ujye muri gereza, uzi ibintu wankoreye, abana banjye ukuntu wabakoreraga ibibi, uzi ukuntu wambeshyaga ngo urankunda, nibakujyane ndakurambiwe, nibakujyane, nibakujyane, chéri umeze gute? Chéri mbabarira, mbabarira ni ukuri byari bikwiriye, ntabwo nari nifuza kubona ubabaye, oya chéri, oya wisaba imbabazi, byari bikwiriye, uru ni urugo rwawe, ahubwo mbabarira, ni njye waguhemukiye, chéri oya ntabwo wampemukiye, nicyo gihe rero ngo turere abana bacu kandi twishime mu rugo rwacu, ooo ndagukunda basi. Murabona ko ari umuryango wishimye, nuko mama na papa n'abana baba barahuye, ati ariko se bimeze bite? Ati hehe, ati papa, ati cya gihe rero narakumvishe, wumvishe iki? Narakumvishe, ehe, ati ubundi wabaga he pa? Twarakuzi, uriya mugabo adukubita, yadufataga nabi, ati hoya ntaho nzongera kujya abana banjye, oya ntaho nzongera kujya, ni ukuri turi kumwe mureke twikinire, ubuzima ni bwiza, ni ukuri. Ngaho murakoze bye, ku bantu bose bankurikiye munkunda, nanjye ndabakunda, murakoze cyane.